N'ubundi uko byagenda kose twese tuzapfa, ariko ntabwo tuzapfa muri buno buryo. Ubwo turimo turatangirana n'umukobwa afite ingorofani, ariko dore ngo aratangira kuba yajya mu bicu, akajya mu birere. Dore ariko aho handi ku rundi ruhande hari umugore wibereye aho ngaho. Ubwo yari yaje kuba yigira ku mazi, yasohotse nk'abandi bose. Kwitegereza neza, dore ngo arabona ingorofani n'inyuma hagahita haza umuntu. Ubwo yatangiye kuba yagira ubwoba, akibaza ati: "Si ibi ngibi ni ibiki? Ibi birimo biragenda gutya ni ibiki?" Ubwo ni uko nguko nk'abantu bose bigira umutima mwiza wo kuba batabara no gufasha, yatangiye kuba yavuga ati: "Reka nze mbe nagira ukuntu mbigenza ntabara uno mwana w'umukobwa uguye mu mazi." Ubwo nawe ni uko nguko yatangiye kuba yakoga, akaza akurikira uriya mukobwa ahantu yaba agiye cyangwa se ukuntu yaba agiye kose, atangira kuba yagenda amufasha, amubwira ati: "Ngwino aha ngaha." Ubwo niko yatangiye kuba yamufata, aramukurura, aramukurura, aramuzana, aramuzana. Ariko undebere uwo yari azingazanye umuntu, dore yasigaranye umwenda wonyine. Ubwo niko yatangiye kwihumura mu maso, aravuga ati: "Ibi ni ibiki?" Kureba hirya, dore nibwo yabonye uwo mwana yari amaze kuba yatabara, amubona hirya ku nkombe. Ubwo nawe ni uko nguko yatangiye kuba yakibaza ati: "Si ibi ni ibiki? Ibi bintu bigenze gute ko bidasobanuka kandi ngufite?" Kureba, dore ni uko nguko uwo yari azinga afite yahise agwa hasi, cyangwa se ibyo yari afite si umuntu. Dore ni uko nguko umwana ahubwo yahise afata agasakoshi k'umukobwa. Ubwo umugore ni uko nguko yarebye, atangira kuba yavuga ati: "Si ibi ni ibiki?" Undi yahise amutwarira isakoshi aho yari yayicariye, arimo ku mazi, ari kurya isi nk'abandi bose. Undi yamutwara isakoshi, atangira kuba yavuga ati: "Niko, mpereza isakoshi yanjye. Ibyo ntabwo byakunda guta untwarira isakoshi. Wowe uri muntu nyabaki? Ubundi urinde, urinde?" Umugore atangira kuba yavugira hejuru cyane ati: "Wampaye isakoshi yanjye? Urinde wa muntu we? Wampaye isakoshi wa mwana we?" Ubwo ni uko nguko nyine yatangiye kuba yabwira ngo umwana amuhereze isakoshi, undi yarayijyanye. Ubwo nawe atangira kuba yavuga ati: "Ntibiri buze kuba byakunda. Reka reka, ntibiri buze kuba byakunda kuntwarira isakoshi. Ibi byo wapi, wapi, wapi." Ubwo no gutangira kwambara vuba vuba, arimo aravuga ati: "Ntabwo uri buntwarire isakoshi, ibi ngibi byo ndabikubwiye. Reka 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 reka, ntabwo bikunda." Tayari dore nuko nguko yatangiye kuba yafata isakoshi, umwana arirukanka, yewe arirukanka cyane, atangira kuba yakirukanka arimo aranaseka cyane. Ese ni ukubera icyo atwaye isakoshi y'uno mugore akagenda arimo aranaseka? Ese ahubwo ni ukubera iki biriya bintu bigenze kuriya? None se uno mwana ni umuntu cyangwa ni umuzimu? Ubwo niko undi nawe yatangiye kuba yakirukanka, ariko akavuga ati: "Si uno mwana agamije iki cyangwa ashaka iki gute arimo aranyahagiza muri buno buryo? Ntabwo biri buze kuba byakunda ko muhereza amahoro." Undi arimo aragenda abiseka, yabisetse cyane. Ubwo umwana ni uko nguko yageze aho ngaho, atangira kuba yavuga ati: "Urarushye?" Undi agatangira ati: "Se wa mwana we, ibite byawe? Waretse kuba wakina nanjye?" Undi akegera hirya, undi agatangira kuba yavuga ati: "Ntabwo uri buze kuba warenga n'ubundi aho ngaho. Nujya kuba waharenga urahapfira. Wa mwana we, mpereza isakoshi yanjye." Undi akavuga ati: "Niyi." Undi akamubwira ati: "Wampaye isakoshi yanjye?" Undi agatangira ati: "Ngwino." Ubwo niko ari kwegera inyuma, yegera inyuma ku manga, dore niko yanamanutse. Undebere, dore nuko nguko yafashwe aho ngaho. Undi agatangira ati: "Reka nze ngufashe, nta ribi, reka nze ngufashe, nta ribi." Undi akamubwira ati: "Mpereza ikiganza, mpereza ikiganza cyawe." Ubwo umwana nuko nguko yatangiye kuba yamuhereza ikiganza. Undi nawe akamubwira ati: "Mpereza ikiganza." Ariko umwana nawe akajya kukimuhereza. Ndagira ngo undebere, dore ngo aramanuka akikubita hasi. Umugore yatangiye kuba yavuga ati: "Hoya, hoya, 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 ntabwo byakunda. Gute byaba bigiye kuba byagenda gutya? Ibi ni ibiki?" Ubwo umugore ni uko nguko yarebye, aritegereza neza, umwana yaguye nabi, amanuka uko nguko. Ubwo undi nawe atangira kuba yavuga ati: "Waretse kuba wagenda gutyo? None se ndakora iki? Ngiye kuba nashaka ukuntu mpamagara polisi ibe yagera aha ngaha." Ubwo umugore nicyo kintu yatangiye kuba yavuga, ngo agiye kuba yahamagara polisi ibe yagera aha ngaha, ibarebe ukuntu ibintu bigenze iby'uno mwana, ukuntu bigenze. Ubwo niko yatangiye kuba yavuga ati: "Se ahubwo telefoni yanjye iri muri kariya gakapu?" Ariko atari yagenda, hari icyamukuruye akaguru. Ndagira ngo ndebere, hari icyamukuruye akaguru. Undi atangira kuba yavuga ati: "Ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki?" Ubwo nuko nguko yarebye, aritegereza, ariko abura ikintu inyuma, ntihagire ikintu na kimwe abona aho ngaho inyuma. Yatangiye kuba yavuga ati: "Iki, ibi ni ibiki se? Bino bintu birimo biragenda gute?" Ubwo ni uko nguko yarebye, aritegereza buri kintu na kimwe. Ubwo ngubwo akavuga ati: "Se nabaye iki? Nabaye iki ko nta kintu na kimwe ndimo ndabona? Ibi ni ibiki ndimo ndagenda mbona aha ngaha, cyangwa se ndimo ndabonera aha ngaha?" Umwana atangira kuba yamuseka, ajya aho aramuseka, atangira kuba yavuga ati: "Iki?" Ariko undi akibaza ati: "Si uyu mwana we, bite byawe ko nkubonye umanuka aha ngaha, nkaba nongeye kuba nakubona? Uri muntu nyabaki? Bite byawe? Ubundi wagabanyije iyo mikino wa mwana we, reka gukina nanjye. Ibi ni ibiki urimo urashaka kuba wageraho?" Undi akamuseka. Umwana niko yahise avuza inoni, ibintu bitangira kuba byahinduka. Ibintu byatangiye kuba byahinduka, dore ubutaka ngo buratangira kuba bwacugusa umugore. Umugore ni uko nguko ubutaka bwagenze butangira kuba bwamucugusa. Umwana nawe akareba ati "Hahaha," agaseka. Undi nawe dore ni uko nguko ibintu byagenze. Ubwo umugore akavuga ati "Ibi ni ibiki? Wa mwana, urimo urankorera iki?" Ubwo undi nawe akavuga ati "Uremera gukora ibyo ndimo ndakubwira se?" Tayari umugore ahubwo biri mu bitekerezo, ibyo byose nta bihari. Nawe ni uko nguko yirebye, atangira kuba yavuga ati "Ibi ni ibiki we? Ibi ni ibiki?" No kureba wa mwana nabwo aramubura, umwana ntawe uhari. Umugore akibaza ati "Si ibi bintu birimo biragenda gute? Ibi ni ibiki? Bino bintu birimo biragenda gute ko ntarimo ndasobanukirwa? Ese ibi bintu ni ibiki? Ibi bintu birimo biragenda ute ko ntarimo ndabisobanukirwa?" Umugore nawe disi yatangiye kuba yakibaza ati "Bino bintu byaba ari ibiki?" Ariko akavuga ati "Uno mwana ntabwo ndi bumuhereze amahoro, kuko amfitiye isakoshi. Arampereza isakoshi yanjye uko byagenda kose. Reka reka, sindi bumushyiremo imiyaga. Reka reka, nta miyaga ndi bumushyiremo." Ubwo niko yirukanse. Tayari umwana nawe arimo ariruka, arimo arisekera. Bimubwiye iki? Nta kintu na kimwe bimubwiye. Ubwo niko yirukanse avuga ati "Reka reka, bimbwiye iki ibyo ngibyo?" Undi nawe akavuga ati "Mpereza isakoshi yanjye, wa mwana we, mpereza isakoshi yanjye." Ubwo niko yirukanse, umwana nawe arirukanka. Bose batangira kuba bagenda barimo baravuga ati "Se uyu mwana gute atarimo arampereza isakoshi yanjye? Arimo arayishakaho iki? Ngewe hari aho nziranye nawe?" Ubwo niko yirukanse, undi nawe aracyarimo arirukanka avuga ati "Numfata ndayiguhereza." Umwana arirukanka, aragenda, aragenda. Ubwo niko yirukanse, hari aho yagiye muri urwo rugo, hari urugo rwari ruri aho ngaho yagiyemo. Umugore nawe atangira kuba yavuga ati "Ibi ntibiri bukunde, reka reka, ntibiri bukunde." Ubwo niko yageze aho ngaho, atangira kuba yavuga ati "Ahaha, ndakeka ahangaha ari iwanyu. Ngiye kuba naza ninjiremo, isakoshi yanjye ugomba kuba wayimpereza. Hano ni iwanyu, nahageze. Nta kindi kintu bari bumbwire ab'iwanyu. Reka reka, nta kindi kintu bari bumbwire." Ubwo niko yaje, atangira kuba yavuga ati "Nta kindi kintu iwanyu bari bumbwire mpaka bampaye isakoshi yanjye. Reka reka, ibi ngibi ntibyakunda." Ubwo niko yatangiye kuba yakomanga avuga ati "Abahano, abahano, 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 muri hehe?" Ubwo umugore niko nyine yatangiye kuba yavuga ati "Abahano, muri hehe? Muri hehe?" Tayari dore aho ngaho ku rundi ruhande hari umugore waje kuba yafungura, afite akana gatoya. Ubwo yatangiye kuba yasuhuza ati "Ni umugoroba mwiza." Undi nawe ati "Nta mugoroba mwiza. Ikintu ndimo ndashaka ni isakoshi umwana wawe azanye aha ngaha, nicyo kintu ndimo ndashaka. Iby'umugoroba mwiza byibagirwe, ubireke. Ngende mbwira umwana wawe anzanire isakoshi. Niba ari n'ibyo ngibyo mwamutoje by'ubujura mubimbwire, ariko mumpereze isakoshi yanjye, mureke iyo mikino." Umugore akibaza ati "Iki?" Ubwo aho hari umugabo wahise aza aturuka ku rundi ruhande, atangira kuba yavuga ati "Niko, urimo urashaka icyangaha? Ni iki kintu urimo urashaka ahangaha ko ntakuzi? Uyu mugore uramuzi se?" Undi agatangira ati "Sinshaka no kuba namumenya, ahubwo ikintu ndimo ndashaka ni umukobwa wanyu unzaniye isakoshi ahangaha, akaza yirukanka akaruhukira aha. Mugire vuba vuba muyimpereze, ndimo ndayishaka nonaha. Bitari ibyo ngibyo ndahamagara polisi, kuko harimo ibyangombwa byanjye n'ibintu byose by'agaciro." Umugabo yatangiye kuba yavuga ati "Gezaho, sigaho, gezaho. Hano nta mwana w'umukobwa uhabarizwa. Reka reka, nta mwana w'umukobwa uhabarizwa. Iva ahangaha, zinga utubuno twawe ugende." Umukobwa ni uko nguko yatangiye kuba yavuga ati "Iki? Ngo nta mwana w'umukobwa uhabarizwa? Kandi umwana aje yirukanka akaruhukira mwahangaha, none mutangiye kuba mwafatanya ubujura?" Undi ariko akamubwira ati "Umva nkubwire, uwo nguwo ubonye ntabwo ari hano ageze, kuko hano nta mwana w'umukobwa uhaba. Ariko natwe tubonye hinjira umwana w'umukobwa, cyangwa se wa mwana w'umukobwa ari hano ageze, ariko undi bamugize umusazi." Umugabo rero agatangira ati "Ndahamagara polisi ahubwo izigufunge, kuko utangiye kuba waduharabika. Ibitari ibyo ngibyo baragufunga, wa mugore we, bitewe no kuba waduharabika ngo twebwe ngo turabajura. Ibyo ngibyo ntabwo byaza kuba byaguhira. Uri wowe, njye mbaye ndi wowe nagenda hakiri kare, kuko nta mwana w'umukobwa ubarizwa ahangaha. Irukanka ugende, iva ahangaha bitari byakubana bibi." Ubwo umugabo yahise amubwira ngo agende, ariko umugore nawe akibaza ati "Se uriya mwana ko yari ageze ahangaha, byaba ari mu bitekerezo ko nahereye kare ndimo ndagira intekerezo mbi? Ibi bintu ko ntarimo ndabyumva?" Ariko atangira kuba yavuga ati "Nta ribi, wenda reka nigendere. Murakoze cyane kandi mumbabarire ku bintu byari bibaye." Abandi nabo bahise bagenda, ariko uno mugore nyine we yatangiye kugenda gake, yatangira no kuba yahindukira akareba uno mugore cyangwa se uno mukobwa wundi. Dore niko yatangiye kuba yavuga ati "None se reka nkubaze, umwana w'umukobwa urimo uravuga basi yaba ari uyu nguyu?" Ubwo ntumbaze ngo wagiye kuba yamwereka ngo ninde. Yatangiye kuba yamubaza ati "Basi yaba Ari uyu nguyu uri kuri ino foto. Umugore niko bamuhaye agafoto ngo abe yareba niba koko uwo mwana yaba ari undi. Atangira kuba yavuga ati: "Yigo, ni uyu nguyu mwana winjiye mwaha mu nzu." Undi akavuga ati: "Se ko yagiye, yaba agarutse gute? Umwana twagiraga ni uyu nguyu, yagiye mu myaka ingahe, mu mezi angahe ashize. Rero nta wundi mwana ubarizwa aha. Undi mwana mfite ni uyu nguyu kandi ni mutoya, undi yagiye mu mezi angahe ashize, yarapfuye." Undi akavuga ati: "Hoya, hari umukobwa ugeze aha ngaha, njye namwiboneye, afite isakoshi yanjye, yayinyibye turi ku mazi. Rero ni gute ibyo ngibyo murimo murangira umusazi kandi nabyiboneye?" Ubwo wa mugabo niko yahise agaruka uko nguko, atangira kuba yareba, akarebana uno mugore ndetse n'uwo mukobwa wundi, akavuga ati: "Se wamuretse uyu mugore kubona yasaze? Wamuretse we wagiye ukavanga, cyangwa ngahamagara polisi ikaza kuba yagufunga? Igenda nawe, ujya mu nzu, igira vuba vuba." Ubwo niko yahise ajyana umugore we, ahita atangira kuba yareba wa wundi, akamubwira ati: "Genda wowe, va ahangaha, ntabwo nkuzi, sinanashaka no kuba nakumenya, va ahangaha, genda." Ubwo niko yahise akubitaho urugi vuba vuba, akubitaho urugi. Undi agatangira kuba yavuga ati: "Si ibi bintu ni intekerezo, ni ibiki ko ntarimo ndabisobanukirwa neza? Ibi ngibi byaba ari intekerezo?" Ubwo ni uko nguko aho wa mukobwa cyangwa se wa mwana, ni uko nguko yahise abonekera aho ngaho. Undi atangira kuba yavuga ati: "Yewe, ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki?" Dore umukobwa ni uko nguko yarebye, akibaza ati: "Ibi ni ibiki? Niko ye, wowe si wowe nanone urimo uragenda gute? Mpereza isakoshi yanjye wa mwana we! Ibi bintu by'imikino urimo urakina nanjye, ibi reka." Undi agatangira kuba yavuga ati: "Yewe, basi wenda umbabarire kuba nagutwaye isakoshi, ariko icyo nari ndimo ndashaka ni ubufasha kugira ngo utabare mama wanjye ndetse na murumuna wanjye." Undi yatangiye kuba yavuga ati: "Iki, ibyo ni ibiki?" Ubwo niko yahise atangira kuba yagenda amubarira inkuru. Wari umunsi umwe uriya mugore tubonye uteruye uruhinja yaje kuba yabyara. Ubwo ngubwo ari kwa muganga, barimo baramubarira ati: "Rimwe, kabiri, gatatu, egira vuba vuba, gira vuba vuba." Ubwo niko umugabo cyangwa se umuganga yahise asoza akazi kiwe, atangira kuba yavuga ati: "Umwana yaje, umwana yaje, ubyaye umukobwa." Umuganga niko yahise amubwira ati: "Ubyaye umwana w'umukobwa." Ubwo ni uko nguko nyine yabibwiye umugore. Umuganga nawe atangira kuba yavuga ati: "Reka nze mbwire umugabo wawe ko ubyaye umwana w'umukobwa." Undi atangira kuba yavuga ati: "Ndakwinginze, ndakwinginze, utaza kuba wabwira umugabo wanjye igitsina cy'umwana nabyaye, ndakwinginze." Ubwo niko nyine yatangiye kuba yabwira umuganga ngo atabibwira umugabo wiwe. Ubwo umugabo ngo akavuga ati: "Kubera iki ngomba kuba nabibwira umugabo? Ngomba kuba nabibwira umugabo." Ariko umugore akavuga ati: "Ndakwinginze, niba ushaka ko uno mwana yaza kuba yabaho, ndakwinginze utaza kuba wabibwira umugabo wanjye, kuko ashaka umwana w'umuhungu, rero umwana w'umukobwa ntabwo amushaka, ndakwinginze utaza kuba wabikora." Ubwo umuganga niko yahise atangira kuba yavuga ati: "Ahaha, nta ribi, nta kintu ndi bumubwire, aze kuza abyirebere, ndamubwira aze kuza kuba yabyirebera, nta ribi. Ubwo ndareba ukuntu uri buze kuba wabicika cyangwa se ukuntu uri buze kuba wamucika, nta ribi." Undi nawe agahita amushimira: "Turakoze cyane, urakoze cyane, urakoze cyane." Ubwo ni uko nguko nyine umuganga yahise avuga ngo agiye kubwira umugabo we aze kuba yakirebera umwana, niba adashaka kuba ko yabwira umugabo we ikatwita umwana w'umukobwa, ubwo nyine aze kuba yabimwibwirira. Ubwo ntibyatinze, umugabo ni uko nguko yahise agira aho ngaho aho umugore yabyariye. Umugore ariko afite urwikekwe, afite ubwoba, ibigaragara byose ni uko umugabo ashobora kuba yaranamuteye ubwoba. Itayari dore umugore aricaye, afite ubwoba bwamurenze, ubwoba bwamusagutse. Ubwo umugabo niko yatangiye kuba yareba ati: "Niko, umuhungu wanjye se, mbwira igitsina cyiwe, ni umuhungu cyangwa ni umukobwa? Mbanze nkora akazi nk'uko nabikubwiye." Umugore afite ubwoba. Undi akavuga ati: "Si urimo urumva ibyo ndimo ndakubwira? Umwana ni umuhungu?" Undi ati: "Cyane, ni umuhungu, ni umuhungu, umwana wacu ni umuhungu, itayari byarabaye, ni umuhungu." Ubwo umugabo yatangiye kuba yakiruhutsa, akanaseka cyane, avuga ati: "Ngampereza ku kibebezo cyanjye, mpaho, mpaho nterureho, mpaho nterureho." Umugore nawe yahise atangira kuba yavuga ati: "Akira, akira." Umugabo nyine baramubwiye ngo umwana ni umuhungu kandi ari umukobwa. Ese bino birimo birava he? Birimo birajya? Ubwo umugabo ni uko nguko yatangiye kuba yaterura umwana, avuga ati: "Tayari, reka nze murebe." Ariko mbere y'uko tugakomeza, reka mbe nakubwira ati: "Inshuti yanjye, reba neza niba warakoze kuri subscribe. Niba utarayikoze, ube wayikora, ujye muri comment tubwire ko ino video uri kuyibona iramutse iri kugushimisha. Ntibagirwe kuba wakora kuri like." Ariko nyumvira cya kigabo cyatangiye kuba cyavuga ati: "Nari mbizi ko ngiye mbyara abahungu gusa, iyo aza kuba ari umukobwa ibintu mbamukoreye." Mba mutahuye nkamwica. Nyumvira umugabo nyine, umuntu ushobora kuba yavuga ati ngo njye nakica umwana, nta muntu uba umurimo. Rero yaravuze ati yaza kuba ari umukobwa mba mwishe. Umugore afite ubwoba, afite ubwoba, nawe ntiwabubura. Ubwo umugabo agatangira ati: "Rata muhungu wanjye, ugomba kuba waba nka papa wawe, ugatangira ukajya wisanyura ibyana byose by'ibikobwa, ibyana byose by'ibikobwa bikaba ibyawe. Nta mpamvu yo kuba wabitinya, abana bose b'abakobwa bagomba kuba baba bawe, ukajya wirirwa ufata uwo ushaka." Winyumvira imitekerereze y'umugabo nyine, ngo abana bose b'abakobwa bagomba kuba babawe, cyangwa se abakobwa bose bagomba kuba bababe. Agatangira kuba yareba akavuga ati: "Sawa, wankoreye ibintu byiza, ibintu ni ubutamu, ibintu ni byiza." Ubwo umugore ariko afite ubwoba, afite ubwoba. Umugabo we atangiye kuba yavuga ati umwana agomba kuba yakurikiza papa we, akamukurikiza. Ubwo niko yatangiraga kuba yareba umwana we ati: "Naribyaye." Umugore ni uko nguko nyine yatangiraga kuba yarera umwana gake gakeya, akamurera arimo aravuga ati: "Mukobwa wanjye." Ariko yakumva papa wabo aje, agahisha ibikinisho yabaga yarimo arareresha umwana. Ubwo umugabo ni uko nguko yazaga, umugabo we yazanaga imbunda, ibikinisho nyine by'abahungu, ati: "Mwana wanjye, uzabamenagure, ubavutagure, uzabamenagure, wemba nkuzaniye imbunda." Ubwo ni uko nguko nyine yatahanaga ibikinisho by'umwana, ariko azi ko ari umuhungu. Umugore yarabimubeshye, umugore yarabimubeshye, yaranze kumubwira ko umwana ari umukobwa. Umugabo nawe akagenda akagura ibikinisho by'imbunda, akagura imipira, akagura ibiki byose ibya gihungu. Ariko mama nawe nyine ku rundi ruhande akagenda amwitaho nk'umukobwa gake gake, amwereka ibikinisho, amubwira ati: "Dore, dore, dore, reba inana." Ubwo yakumva umugabo atashye, agahita abika bya bikinisho. Umugabo nawe akaza avuga ati: "Mwana wanjye, dore mba maje kuba nakugurira utwenda, utu twenda rwose, kano kagofero ni akahatari, kano karabakurura, igakurura ibyana bikiri bitoya." Ubwo nyine ni ku musaza aba arimo aravuga, niyo mitekerereze aba afite, aba yumva ko ngo umuhungu, abakobwa bose ngo ari abe. Nawe yabaga yaguriye umwana we ngo utundi twana nitumubona ngo turaza kuba ngo nyine ngo twamusarira. Ese imitekerereze y'uno mugabo iraza kuba yagana he? Iraza kuba yakerekeza he? Ubwo umugabo nyine cyangwa se umugore yabaga arimo arita ku mwana we, akamwambika ikamba, yakumva umugabo aje agahita ahisha ibyo yari yamuzaniye. Ubwo umugabo nawe yabaga atahanye amabaro, atahanye ibiki byose bya gihungu, ariko umugore ntabwo yabonaga ububasha cyangwa se uburyo bwo kuba yafata umwana we ngo amwiteho nk'umuhungu, nako nk'umukobwa. Nawe yamufataga umwanya nyine akamwitaho nk'umuhungu, nk'umwanya wa papa wabo. Ubwo agatahana baro, avuga ati: "Mwana wanjye, dore baro, ugomba kuzaba Messi, ugakina ukaba Messi." Ibintu byose nyine umwana nibyo bamushyiragaho. Ndagira ngo undebere ibi bintu biraza kuba byaherera. Ubwo baratwereka amaje kuba hacaho imyaka myinshi. Ubwo nuko nguko umwana yakuze yambara nk'abahungu, mama we nyine yarabitsimbye papa wabo. Ubwo niko umugore yabaga arimo arita ku mwana, ariko umwana yamaje gukura nyine yagendaga byanga, avuga ati: "Se mama, ibi bintu ni bwoko ki ngiye ko mba ntarimo ndabisobanukirwa? Sinjya nambara nk'abandi bana b'abakobwa bose twigana ku ishuri, ukuntu abana baba bambaye, njye mba nambaye nk'abahungu." Undi ariko akamubwira ati: "Igihe kizabikubwira, mwana wanjye, nawe uzagira uburenganzira ujye wambara nk'abandi bakobwa, wambare nawe nk'abakobwa." Undi agatangira ati: "Ryari mama, ryari koko, ryari ko abandi bose baba bambaye neza, ariko ngewe reka reka, njye mba nambaye nk'abahungu?" Ubwo mama we agatangira ati: "Mwana wanjye, ntukajye urakara, igihe kimwe ibintu byose uzabimenya, impamvu byose biba birimo biraba byose uzabimenya." Ubwo umwana agatangira ati: "Mama, ni ukuri, hoya hoya, ibi ngibi rwose, ejo bundi nanjye mfite anniversaire, none se nzayikora nambaye ibintu nk'ibi ngibi bidasobanutse?" Mama yatangiye kuba yavuga ati: "Hoya, mama wawe ndimo ndagutekerezaho Isabella, byose bizakunda, byose bizakunda, ndabizi kandi bizakunda." Ariko umwana ntabwo aba arimo arabyumvikana na mama we. Mama we yaramubwiye ati: "Kuri anniversaire yawe ibintu byose bizaba bimeze neza cyane." Ubwo niko papa wabo yaje atashye, abona barimo barayambirana, abona umwana na nyina barimo barayambirana. Ubwo niko yatangiye kuba yavuga ati: "Niko, ariko uwo mwana gute uba umufata, ukamufata gutyo, uba umuyambira mu buhe buryo?" Ubwo niko bahise bose batangira kuba bakiyumanganya. Undi agatangira ati: "Umwana wanjye sinshaka kazaba nk'ibikobwa, umwana wanjye ni umuhungu, agomba kuba yakitwara nk'abahungu." Ariko umwana nyine nawe akumva papa we ngo arimo aramwita nk'umuhungu, ariko ntagire ibintu byinshi amenyaho. Undi agatangira ati: "We, jya uva hano." Ubwo umwana agatangira ati: "Se papa, gute uba urimo uramfata gutya? Gute uba urimo uramfata gutya?" Undi agatangira: "Tuzamuye urutugu se? Ushaka kuzamura urutugu, urumva warabaye umusore?" Ijya gukina umupira. Undi ati: "Reka reka, sinkunda umupira, ntabwo mbikunda." Ubwo undi agatangira ati: "Iki, vayo tugende ujye gukina umupira." Umwana ariko akavuga ati: "Papa, wandetse, wandetse." Undi ati: "Vayo tugende." Tayari dore nyine papa we yabaga amushyiramo ibintu by'abahungu, ariko umwana ntabwo yabaga abishaka. Umugore nawe bikamurya, yewe bikamubabaza, bikamubangamira, kuko nta kintu na kimwe yabaga yakora. Ibintu byose nawe yabibonera gutyo, akabibona gutyo, nta kindi kintu yabihinduraho. Tayari ubwo nuko nguko umugore yabaga ari aho arimo arategura ibyo kurya. Ubwo umugabo akamubwira ati: "Wagize vuba vuba wowe, hi wagize vuba vuba, urabona ukuntu irimo uragira? Ntabwo ubona ko nshaka kugenda? Gira vuba vuba." Ubwo nuko umugabo yahoranaga umushiha, agatangira ati: "Reba ukuntu urimo urandeba gusa, undeba, ntabwo washobora kuba wakora ibintu vuba vuba. Ubundi abagore nta kamaro muba mufite, niyo mpamvu mba ntifuza ibyana by'ibikobwa." Unyumvire nyine umugabo, kandi uyu nguyu ni umugore w'ibintu amukorera. Nawe nijoro aba arimo aravuga ati: "Aho aho, igeze aho, komereza aho." Ariko nyine byagera mu bindi agatangira ati: "Abagore nta gaciro, nta kamaro." Umugore ni uko nguko yarebye, arareba niba umugabo we yaba yagiye. Umwana nawe ni uko nguko yaje atangira kuba yavuga ati: "Mama, papa aragiye, mbega byiza, ngambwira ya surprise wari umfitiye." Nanjye nari mfite nari nifuje kuba nareba surprise umfitiye. Mama we agatangira: "Turashaka kuba wayireba. Mama wawe ngufitiye surprise ya danger, ngakira nkwereke ikintu ngufitiye, mwana wanjye." Ubwo ni uko nguko yakuyeho agakapu, atangira kuba yamubwira ati: "Ngufitiye surprise, ngaho ugenda ujye kuba wareba ibyo bintu ngufitiyemo cyangwa se nakuguriye." Ubwo umwana yatangiye kuba yakuramo, avuga ati: "Mama, ibi ni ibyanjye, ibi ni ibyanjye?" Mama we nawe ati: "Cyane, ni ibyawe." Umwana niko yatangiye kuba yavuga ati: "Mbega, mbega byiza, mbega byiza." Ubwo niko yatangiye kuba yafata vuba vuba, avuga ati: "Reka ndebe." Mama yari yamuguriye agakanzu. Ubuzima bwiwe cyangwa se yakuze yiyambarira nk'abahungu. Mama we yari yamuguriye agakanzu bwa rimwe ngo abanze akambara, ariko bari bacunze papa amaze kuba yagenda. Ubwo umwana niko yavuze ati: "Reka nze nanjye ngatemo, reka nze nanjye ngatemo nk'abandi bamisi bose." Ubwo niko yakambaye, atangira kuba yavuga ati: "Mama, ikarambereye, ikarambereye." Ubwo na mama we nawe akavuga ati: "Igikobwa cyanjye, ni ukuri uraberwa, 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 ngaho ngwino aha ngaha, ngwino aha ngaha." Ubwo niko yatangiye kuba yavuga ati: "Reka ngufotore." Ubwo akaba ari nayo ya foto uno mukobwa afite yavugaga ati: "Dore ni uyu nguyu rwose, dore ya foto." We yavuye nyine niho yamufotoreye. Ubwo umugore yaramufotoye, umukobwa nawe agatangira kuba yavuga ati: "Mama, uyu munsi ni isabukuru yanjye, ibintu byose bigomba kuba byagenda neza." Ubwo niko nyine yatangiye kuba yamubwira ati: "Ngakira, izimya, zimya, zimya buje, zimya buje, zimya buje." Tayari undi ni uko nguko nawe yatangiye kuba yavuga ati: "Reka nze nyizimye." Ati: "Mama." Ubwo bakajyaho ngo ati: "Happy birthday to you." Bakazimya, bakazimya. Ese bino bintu biraherera? Dore umugabo bari bazi ngaragiye, dore ngaragaruka, ugasanga uwo yari azi ngo ni umuhungu yambaye igikobwa. Ubwo umugabo yatangiye kuba yareba ati: "Iki, ibi ndimo ndareba ni ibiki?" Ubwo umwana batangiye kuba bamubwira ati: "Ntugire ubwoba." Ubwo umugabo agatangira ati: "Iki, ibi bintu ndimo ndabona ni ibya nyabyo se cyangwa murimo murankinisha?" Undi agatangira ati: "Chéri, mbabarira, ntukorere ku mwana." Undi agatangira ati: "Ntunzaneho ibyo bintu ngo ndi chéri wawe, undeke, kuko ibyo ngiye kuba nakikorera aha n'Imana ubwayo ntiyaza kuba yatabara." Umugore agatangira ati: "We, utankorera ku mwana." Umugabo ati: "Ndamukoraho." Undi akavuga ati: "Oya chéri, umwana nubwo ari umukobwa ariko nawe agomba kuba yakitwaho nk'abandi." Undi akavuga ati: "Ibyo si bindeba, icyo ngiye kuba nakorera icyo cyana nabwo ubwacyo ntabwo kiri bibimenye, ahubwo kizane hano nkijyane." Ubwo yajya kumufata, umugore akamurwanirira. Ubwo akavuga ati: "Hoya." Undi akavuga ati: "Zana ahangaha, zana ahangaha." Ubwo umugabo niko yahise afata umukobwa, ariko umukobwa agatangira ati: "Se papa, ugiye kuba wankorera ukindi?" Undi agatangira ati: "Ntabwo ndi papa wawe, vayo tugenda aho ngiye kuba nakujyana, ngwino tugenda." Ubwo niko yamujyanye. Undi ati: "Ntunkurikire, ntunkurikire, ntunkurikire, ndabikubwiye, ntunkurikire." Umugabo niko yahise afata umwana we uw'umukobwa aramujyana. Umugore nawe yaracanganyikiwe, yibaza ikintu agiye kuba yakora. Abandi barajyanye, umugabo ajyana umugore we, inaka ajyana umukobwa we. Umugore asigara aho ngaho byamurenze, yikorera amaboko. Dore ukuntu ibintu bibabaza, ibintu birababaza. Ubwo ni uko nguko nyine yamaze kuba hashiraho akanya gatoya, wa mugore nawe ari aho ngaho. Dore ni uko nguko umugabo yahise ataha arimo arisetsa, ntumbaze ngo umwana yamushyizeho. Umugore nawe yatangiye kuba yavuga ati: "Se chéri, umwana wacu umushyize hehe?" Undi agatangira: "Turiya nta mwana wacu uri hariya, kuko umwana ubu ngubu namuremeye inzira imugeza mu ijuru, ubu yibereye mu ijuru cyane, kure cyane yagiye. Ahubwo se uzi ikintu nshaka?" Undi agatangira ati: "Oya, ntabwo byakunda, mbwira ahantu wakiriye umwana." Undi agatangira ati: "Oya, niba ushaka umwana ngwino njye kuba naguhereza umwana, ariko uriya umwibagirwe, ntabwo yari umwana wacu." Disi umugore wese abyumva uko umwana bitagenze neza, agatangira ati: "Umwana wacu ntabwo byagenze neza, ntabwo nabyizera, ntabwo nakizera ko umwana wacu bitagenze neza." Undi agatangira ati: "Ibyo namukoreye yari abikwiriye, kuko ngewe ntabwo mba nshaka ibyana by'ibikobwa. Ni iki kintu bakugezaho? Ngewe reka reka, sinifuzaga umwana w'umukobwa, ahubwo avayo tujye gushaka umwana w'umuhungu, ngwino tugende." Ubwo niko yatangiye kuba yafata umugore ngo bajye gushaka umwana w'umuhungu. Tayari undi nyine ukamenya ko aciyeho ikiramwishe kino kigabo. Kino kigabo kiramwishe, ikishe wa mwana, ikishe wa mwana w'umukobwa. Ubwo ngubwo ni uko nguko nyine cyamajije kuba cyakikorera akazi, ikikorera utwatwo akazi, kiragakindura, igikora ibintu byako. Tayari dore umugore ni uko nguko nabwo hashize iminsi mikeya, cyangwa se nyine hamaze kuba hashira amezi make, ubwo niko yatangiye kuba yakipima ikureba, yatangiye kuba yavuga ati: "Ndatwite, ariko Mana ndakwinginze bino bisubizo nsange ari byo." Ubwo niko yatangiye kuba nyine arimo aravuga ati: "Se naba ntwite cyangwa ndatwite?" Ubwo kureba yatwite, akavuga ati: "Mana yanjye, none se ubu yaba ari umuhungu? Noneho yaba ari umuhungu, amahoro agataha." Ubwo wa wundi yari amajije kuba yamwibagirwa yapfuye, ariko akavuga ati: "Se basi yaba ari umuhungu, basi wenda amahoro atahe." Ubwo umugabo nicyo kintu yatangiye kuba yatarebye. Umugore yahise abika, akavuga ati: "Ibyo ni ibiki?" Undi akavuga ati: "Ntabyo." Umugabo akavuga ati: "Ngo nguki? Ngo ntabyo? Zana hano." Ubwo umugabo niko yahise atangira kuba yareba, kwitegereza neza, dore ngo arareba, agatangira kuba yavuga ati: "Okay, mbega byiza, mbega byiza, uratwite noneho. He hese ureba uratwite ibi ngibi noneho. Uyu nguyu ndamuzi, ni umuhungu, uyu nguyu ndabizi ni umuhungu utwite." Hari abantu baba bafite logique nk'izi ngizi, bafite imitekerereze nk'iyi ngiyi, bakumva ko nyine umwana wese atari umwana, ngo umwana w'umuhungu ari we mwana, umukobwa ngo nta kigenda, kandi umwana wese n'ubundi aba ari umwana. Ubwo umugabo niko yatangiye kuba yavuga ati: "Nizere ko uyu nguyu ari umuhungu." Undi agatangira ati: "Nanjye nicyo kintu ndimo ndakeka ko ashobora kuba ari umuhungu." Undi akavuga ati: "Wikeka, niko bimeze, kuko ari umukobwa n'ubundi aho namushyira ni hahandi n'ubundi nashyize Isabera." Agaseka avuga ati: Wow, mbega byiza, mbega byiza." Ubwo ariko umugore afite ubwoba, umugabo arimo araseka cyane avuga ati: "N'ubundi aramutse ari umukobwa, aho namushyira n'aho nashyize Isabella." Isabella ni wa wundi yishe. Akavuga ati: "Rero reka dutegereze igihe kigere, tuzabireba." Tayari dore umugore yatangiye kuba yakifata gutya, akavuga ati: "Ndabigenza ute? Ndabigenza ute? Mana mfasha be ari umuhungu, aba ari umuhungu rwose, Mana ndakwinginze." Ubwo yatangiye kuba yasenga avuga ati: "Aba ari umuhungu, kuko ari umukobwa bamwica cyangwa se bamuhitana." Ubwo niko ari aho ngaho, iminya amezi yaragiye arihirika, umugore indi igeze kure. Ubwo umugabo yaraje ageze aho ngaho, abona umugore ukuntu arimo aragira indi igiye imeze nk'aho igiye kuba yamufata. Umugore nyine ntabwo yari anagishoboye kuba yakora akazi kamwe na kamwe. Umugabo yamureba akavuga ati: "Niko gira vuba vuba, kandi numara kuba wakoropa aho ngaho ugire vuba vuba uze kuntegurira ibyo kurya, ndisonze, nshaka kuba nakisubira mu kazi." Ubwo umugore baramuvunishaga cyane, ariko umugore nyine akavuga ati: "Ndaje," ariko inda nayo imeze nabi. Ubwo yatangiye kuba yavuga ati: "Mana yanjye, ndimo ndumva ntazi ukuntu umeze." Undi agatangira ati: "Iki? Ngo urumva utazi ukuntu umeze? Gira vuba vuba uze ujye kuba wankorera ibyo ndimo ndagusaba, gira vuba vuba uze kuba wankorera ibyo ndimo ndagusaba, gira vuba vuba." Umugore ariko arimo arazungera, ukabona ko inda nyine igeze kure cyane, inda igeze kure. Yatangiye kuba yavuga ati: "Mana yanjye, ibi ni ibiki?" Ariko umugabo yamwitegereza. Ubwo umugore yatangiye kuba yavuga ati: "Ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki?" Dore ni uko nguko yahise atangira kuba yagira ibise, ibise byaramufashe. Umugabo yararebye, habe n'ikintu yakabaye arimo arafasha umugore sibye kuba yamureba. Umugore nawe yatangiye kuba yavuga ati: "Mama we, chérie, ngiye kuba nabyara, ngiye kuba nabyara, ndakwinginze gira umfashe." Umugabo agatangira ati: "Hoya, nta kintu ndi bugufashe, urabyarira hano, ntabwo uri buze kuba wajya kwa muganga, urabyarira hano, ntabwo uri bujye kwa muganga. Ndashaka kuba nakimenyera niba ari umukobwa cyangwa se ari umuhungu, niba ari umukobwa mwica hakiri kare." Umugore agatangira ati: "Hoya, ntabwo nkorera ku mwana." Undi akavuga ati: "Tugende, tugende, tugende ujye kubyara. Wowe ibyo ngibyo urimo urigira ni ibiki?" Ubwo umugore nyine yabaga yafashe imyenda akayishyira aho ngaho yitegura umwana. Umugabo ni uko nguko yaje afata umugore, amubwira ati: "Jya aho ngaho noneho unkore, igira vuba vuba ukora ibyo ukora, umwana ze mbanze ndebe igitsina cyiwe." Ndamwica. Ubwo agatangira ati: "Ya, ndabibona sha, ashobore kuba ari umuhungu, kuko ndabona warateguye utwenda nari naraguriye umuhungu wanjye." Umugore niko yatangiye kuba yavuga ati: "Baba we." Umugabo nawe ati: "Gira vuba vuba, igira vuba vuba, gira vuba vuba." Ubwo ngubwo akareba utwenda tw'umwana, ariko umugore nyine nawe ntabwo abyizeye neza. Umugabo akamubwira ati: "Kutagira vuba, gira vuba vuba, uzane ndebe uwo mwana uwo ari we." Umugore nawe yatangiye kuba yavuga ati: "Mama we." Umugabo ati: "Gira vuba vuba, gira vuba vuba, ibintu birangire, igira vuba vuba." Reka mbe nakubwira ati: "Inshuti yanjye, reba neza niba warakoze kuri subscribe. Niba utarayikoze, ube wayikora, ujye muri comment utubwire ko ino video uri kuyibona iramutse iri kugushimisha, ntiwibagirwe kuba wakora kuri like." Umugabo akamubwira ati: "Kutagira vuba, nshaka kuba nareba umuhungu wanjye, nshaka kuba nareba umuhungu wanjye." Ubwo umugore ni uko nguko nyine yatangiye kuba yavuga ati: "Reka nze ndebe, reka nze ndebe, reka nze ndebe." Ubwo ni uko nguko bakiri aho ngaho, umugabo nawe aracyarimo aramuhatiriza, amubwira ati: "Gira vuba vuba, nshaka kuba namenya uwo mwana niba ari umuhungu, kandi niba ari umukobwa ubimenye ko nawe ari bukurikiriza Bera. Ibyo ngibyo byo mbikubwire, urimo urabyumva neza?" Ubwo ni uko nguko nyine umugabo nyine yatangiye kuba yamubwira ati: "Nubimenya ko cyangwa se niba ari umukobwa, ngo arakurikira Jarike." Jarike nyine ni wa wundi mama we yari yarise Isabella, ariko papa yari yaramwise Jarike kuko yari azi ko ari umuhungu, mama yaramwise Isabella. Ubwo undi niko yatangiye kuba yavuga ati: "Gira vuba vuba, ndamubona sharaje, araje, araje." Ubwo umugabo ni uko nguko yatangiye kuba yakegera, ajya kuba yareba umwana we, ajya kuba yareba umwana we ngo arebe igitsina cyiwe, ariko umugore nyine nta gatege, nta rutege. Ubwo umugabo niko yatangiye kuba yavuga ati: "Reka ndebe, reka ndebe, reka ndebe, reka ndebe igitsina cye." Ubwo niho yaruhukiye, atangira kuba yavuga ati: "Ntibishoboka, ibi ngibi bishoboka gute? Ibi ntibishoboka, umwana w'umukobwa nanone, reka reka, ntabwo bikunda. Gute wakongera kuba wabyara umwana w'umukobwa?" Ariko abantu ntibanashima, hari ababuze urubyaro, ariko uyu nguyu nyine ngo kubera ko ngo ari umukobwa, umugore agomba kuba yabizira abura umwana abana biwe. Umugabo rero niko yatangiye kuba yareba umugore, akamubwira ati: "Niko, uyu agiye kuba yapfa." Umugore agatangira ati: "Wimbabariza umwana, ndakwinginze, wimbabariza umwana, wimbabariza umwana." Ubwo niko undi yatangiye kuba yavuga ati: "Ntibikunda, reka reka, bino ngibi byo ntibikunda. Uyu mwana ngiye kuba namutanga, ngiye kuba namutanga, nawe apfa akurikira abandi, akurikire cya Isabella cyawe." Umugore niko yatangiye kuba yavuga ati: "Waretse, waretse kuba wakora ibyo bintu, ni ukuri ndakwinginze, mugabo wanjye, mugabo mwiza, wimbabariza umwana. Ibi bintu urimo urakora ni ibicyo?" Ndagatangira ati: "Ibyo ngibyo si bindeba, ibyo ngibyo byo si bindeba. Icyo ndimo ndakubwira ni uko ngenda ashaka runo rwana, reka reka, sindi ushaka." Undi agatangira ati: "Oya, ndakwinginze, wimbabariza umwana." Undi agatangira ati: "Kino cyana cy'igikobwa, reka reka, nta mukobwa mu bantu, umwana ni uw'umuhungu, naho icy'umukobwa reka reka, nta mwana umurimo." Umugabo niko yatangiye kuba yavuga: "Turimo urandeba ibiki?" Umugore ariko nawe arimo aravuga ati: "Waretse kubabaza uwo mwana basi, ndakwinginze, nyica ngewe, ariko umwana wanjye umureke." Undi ati: "Ibyo ngibyo birakureba." Niko yahise agenda, umugore nawe asigara aho ngaho arimo aravuga ati: "Waretse, waretse, waretse." Dore ni uko nguko umugore yasigaye aho ngaho, yasigaye aho ngaho arimo aravuga ati: "Ntabwo bishoboka, basi wambabariye ukareka kuba wambabariza umwana, wambabariye ukareka kuba wambabariza umwana." Ayo ni amagambo y'umugore, ariko umugabo ibyo ngibyo ntabwo arimo arabyumva. Dore nuko nguko yaje ahita yongera aragaruka, ahita yongera aragaruka aho umugore yari aratangira kuba yavuga ati: "Niko." Ubwo umugore disi bari bamugaruye umwana, atangira kuba yavuga ati: "Chéri, urakoze cyane kuba wongeye kungarura umwana, ubitekerejeho ugasanga umwana ari umwana, ni ukuri urakoze kuba ubitekerejeho." Umugabo nuko nguko yarebye, atangira kuba yaseka ati: "Mbitekerejeho?" Umugore nawe yatangiye kuba yavuga ati: "Mwana wanjye, nzakora igishoboka cyose nkurinde nka mama." Ubwo niko umugabo yamurebye, aramureba, aramureba, aramwitegereza, atangira no kuba yamwenyura. Ese ibi ngibi ni ibiki? Ubwo umugore niko yarebye, dore ni uko nguko arimo arareba umwana wiwe akanarira, ibintu bikamucanga. Ariko umugabo yatangiye kuba yavuga: "Tumva nkubwire, ikintu ugomba kuba wamenya, ngiye kuba nategura ukuntu ndi buze kuba namwica, hatazagira umenya ko namwishe, ariko uwo nguwo ntabwo nabana nawe, mbizi ko ari umukobwa." Umugabo nyine afite gahunda yo kwica umwana n'ubundi. Ubwo umugore akavuga ati: "Se koko ushaka iki? Ushaka iki? Ushaka iki?" Ariko umugabo aravuze ati: "Ngiye ngomba kuba nakwica, uko byagenda kose uwo mwana agomba kuba yafubwa." Umugore nuko nguko yasigaye aho. Rero umukobwa yari arimo arabiganiriza ukuntu byagenze, abiganiriza wa mukobwa, arimo amubwira ati: "Rero ikintu ndimo ndashaka ni uko ukora ibishoboka byose, basi untabarire mama." Kuko bagiye kuba bakica mushiki wanjye, bagiye kuba bakica murumuna wanjye, ndakwinginze. Undi ni uko nguko yatangiye kuba yavuga ati: "None ubu se ndakora iki? Ndakora iki? Ndakora iki?" None se ubu ngubu arimo arahora abana kuko ngo ari abakobwa. Ubwo undi nawe disi mu nzu arimo aravuga ati: "Chérie, basi ndakwinginze, wihemuka, wiramuka umpemukiye umwana, ibi wibikora." Ni ukuri ubwo umugabo ni uko nguko yaje atangira kuba yavuga ati: "Zana ahangaha, zana uwo mwana." Ubwo niko yahise afata umugore aramuzirika, amuzirika ku ntebe. Dore umugabo nta gushira isoni, yaraje afata umugore aramuzirika, atangira no kuba yaseka avuga ati: "Wabibonye, ibintu byose bigomba kuba byagenda neza kandi nta kibazo na gitoya biteye." Ubwo umugore hanze yatangiye kuba yavuga ati: "Ndakora iki? Ndakora iki?" Ubwo niko yumvishije mu nzu umugabo ameze nk'aho agiye kuba yasohoka, undi arimo aravuga ati: "Bye rero, ngiye kuba najyana umwana." Ubwo umugore niko yatangiye kuba yavuga ati: "Waretse, chéri, waretse, waretse, waretse kuba wahemukira umwana wacu, waretse kuba wamuhemukira." Ubwo umugore niko yatangiye kuba yareba akavuga ati: "Ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki?" Dore ni uko nguko aho ngaho hari uhari bamwe bo ku marimbi. Dore ni uko nguko yaje atangira kuba yavuga ati: "Niko shefu, tubafungire aho ngaho?" Undi yaravuze ati: "Cyane, hafunge, ihafunge ino sanduku, uyifungirane, uyipfuke neza, yipfuke, yipfukuye, yapfuye." Niko yaje avuga, kandi uwo ni umwana. Umugabo ni uko nguko yaje atangira kuba yavuga ati: "Reka nze rwose aya ngaya nyakenyerereho." Ubwo niko yatangiye kuba yahubakira, atangira kugenda ahubakira gake gake, ariko kumva neza yumvishije umwana urimo ararira, akavuga ati: "Uyu mwana se?" Umugabo agatangira ati: "Oya, mureke ibyo ngibyo bigiye kureba cyangwa se wibyitaho, reka nze ngire akantu nguhereza." Ubwo niko yakuyeho amafaranga, amubwira atakira: "Reba amafaranga barimo aratakaza mu rwego rwo kugira ngo atarera umwana w'umukobwa, kandi aya ngaya yakareza umwana." Umugabo yatangiye kuba yavuga ati: "Reka, reka, ntabwo mfata amafaranga nk'ayo." Ahubwo yahise amufata amubwira ati: "Ngewe ndi umupolisi." Umugabo ngo ni umupolisi, yahise amubwira ati: "Wabibonye, udasaza agatwe ngahita nkumena nkakurasa, ngewe ndi umupolisi." Ubwo umugabo yatangiye kuba yavuga ati: "Gute bishoboka? Gute ibyo ngibyo bishoboka? Ibyo ngibyo byaba ari ibiki?" Ubwo ni uko nguko wa mugore we ndetse na wa mukobwa bahise bagera aho ngaho, undi atangira kuba yavuga ati: "Gute?" Undi akavuga ati: "Bagufunge wa mwicanyi we, bagufunge, bitewe n'ibintu byose wakoze, bagufunge, uri umwicanyi, uri umwicanyi." Undi agatangira ati: "Iki? Igute? Gute ibi ngibi wabikora wowe ukifata ukamfungisha?" Undi akavuga ati: "Bagufunge, ese waba uzi ukuntu byagenze?" Ubwo niko yadusubije inyuma nyine ukuntu byagenze kugira ngo bahamagare polisi cyangwa se uriya mupolisi ahagere. Ubwo umugabo yari agiye kuba yasohoka mu nzu, agiye kuba yafata umwana ngo amujyane kumushyingura ari muzima, ariko abantu banashira n'isoni, abantu bagira nta n'ubwoba bagira. Wa mugore ni uko nguko yaje ahita yitsimba aho ngaho, umugabo nawe acaho, ntabwo yigeze amubona. Ubwo umugabo atangira kuba yagenda yimwenyuza, yisetsa gake gake, areba umwana avuga ati: "Niko wacyana we, ngiye kuba nakwica nawe ukurikire mukuru wawe. Hashize amezi 9 nawe apfuye, nawe ugiye kuba wamukurikira." Dore ni uko nguko yatangiye kuba yareba akisetsa avuga ati: "Tayari ibintu bimeze neza." Dore wa mukobwa wari witsimbye aho ni uko nguko yitsimbye. Kwitsimba aho ngaho, yararebye, areba umugabo ukuntu agiye, atangira kuba yabyumva, arabyumva neza. Ubwo nta kindi kintu yakoze usibye kuba yava aho ngaho yari yitsimbye cyangwa se yari yihishe. Yaje yirukanka cyane avuga ati: "Isakoshi yanjye iri he? Isakoshi yanjye iri hehe?" Ubwo niko yatangiye kuba yashaka isakoshi ye ngo ahamagare. Ubwo niko yaje yirukanka cyane arimo aravuga ati: "Niko mugore, yewe madamu, madamu." Wa mugore araziritse, araziritse. Yatangiye kuba yamubwira ati: "Wigira ubwoba, ndi hano." Undi agatangira ati: "Umugabo wanjye agiye kuba yanyicira umwana, agiye kuba yakongera kunyicira umwana, ni ukuri agiye kunyicira umwana." Ubwo niko yatangiye kuba yamubwira ngo agiye kuba yamwicira umwana. "Ndakora iki? Ndakora iki?" Undi yakuyeyo telefone avuga ati: "Buretseho gatoya mbanze mpamagare polisi, mbabwire ukuntu ibintu byose bimeze, bamuteshe hakiri kare." Umugore yarabyumvishe avuga ati: "Ni ukuri, hamagara polisi batanyicira umwana, ndakwinginze, tabara, itabara." Ubwo nuko nguko nyine undi nawe yahise ajya kuri telefoni avuga ati: "Reka nze mbahamagare, mbabwire baze bajye kuba bareba ukuntu bimeze." Undi yatangiye kuba yavuga ati: "Hello, ni kuri polisi? Ndagira ngo mbe nababwira ati hari umugabo ugiye kuba yakica umwana we, noneho ikirenze yishe n'undi mwana, agiye kuba yakica n'undi mwana ngo nuko ari umukobwa. Ubu umugore bamusize iheru uhera, abana bamumazeho ngo nuko ari abana b'abakobwa. Mutabare, mutabare." Ubwo nuko nguko yahise avuga, atanga n'aho bigiye kuba byabera. Undi aravuga ati: "Dukurikire, tugende duhereza polisi amakuru ukuntu ibintu bimeze, dukurikire umugabo." Ubwo nuko nguko bafashe iya mbere, bakurikira uriya mugabo ahantu yari agiye kujya hose, ariko bari bamaze kuba bahamagara polisi. Rero umugore yatangiye kuba yamubwira ati: "Ni uko nguko byagenze, wa nkozi y'ibibi we." Ugomba kuba wafunga. Umugabo agatangira kuba yavuga ati: "Iki?" Undi akamubwira ati: "Nicyo utarimo urumva, ugomba kuba wafunga." Ubwo umugabo nuko nguko yatangiye kuba yavuga ati: "Vuba ndataha, muzabyicuza, nzabahiga, nzabica mwese, noneho nimwe nzabica. Niyo mpamvu mvuga ngo ibyana by'ibikobwa nta bwenge mugira." Undi agatangira ati: "Ko abo urivuga ngo nta bwenge nibo bakujyanye isheni, ngaho genda, nibo bagufungishije." Ubwo umupolisi akavuga ati: "Wowe biranagoye kuzataha, biranagoye kuzataha wa mugabo we, ugiye kuba wafungwa uzira ibyaha byawe." Ubwo niko bamubwiye ngo bagiye kuba bamufunga, ariko agenda avuga ati: "Nzagaruka, nzagaruka, uzambona, uzambona." Abandi niko batangiye kuba bakurayo isanduku ya wa mwana mutoya, niko batangiye kuba bamukurayo, ariko ibintu birakomeye, ibintu birababaje. Ababyeyi nk'aba ngaba baba bakwiriye isomo nk'iri ngiri. Nizere ko buri wese yakuyemo isomo. Dore disi umugore ni uko nguko yaje kwirebera umwana, ndetse na wa mukobwa wamutabaye cyangwa se umufashije, byose byagenze neza. Ubwo niko yatangiye kuba yashimira, amubwira: "Turakoze cyane kuri ibi bintu nkoreye, iyo bitaba wowe umwana wanjye wapfuye." Undi akavuga ati: "Oya, nta mpamvu yo kuba washimira, n'undi wese yakabikoze, n'undi wese yakabikoze. Bino bintu nta bintu byari birenze muri ibi ngibi byose nakoze, n'undi wese yakabikoze, yagatabaye, kuko gutabara ni byiza." Undi yatangiye kuba yavuga ati: "Mana yanjye, urakoze, urakoze cyane kuba wohereje uno mukobwa kuba yantabarira umwana, urakoze cyane." Ubwo niko yashimiye. Ubwo nyine umugore yarashimiye cyane, akareba n'umwana we, akamureba, akamwitegereza. Dore ni uko nguko ibintu bigenze. Ariko n'umukobwa nawe nyine yararebaga akavuga ati: "Nakoze ibintu bya danger cyangwa se byahatari byo kuba yatabara." Dore n'umwana we w'imfura nawe ari aho ngaho, arimo arabireba byose ukuntu birimo biragenda. Undi nawe yatangiye kuba yashimira. Dore nuko nguko ibintu bigenze. Undi nawe disi yarebaga umugore ukuntu umwana we bigenze neza. Dore abandi ni uko nguko basigaye, ibintu byagenze neza. Dore kageze ku musozo, ibintu bigenze neza. Nizere ko nawe ukuyemo isomo. Ariko mbere y'uko tugasoza, reka mbe nagusaba akantu gatoya. Reba neza niba warakoze kuri subscribe. Niba utarayikoze, ube wayikora, ujye muri comment tubwire ko ino video wayibonye. Iramutse yagushimishije, ntiwibagirwe kuba wakora kuri like. Ubwo ngubwo inkuru zo ni umunsi ku munsi. Ejo tuzabane turebe izindi. Ndabakunda cyane, bye bye.